Hari ibibi ubundi umuntu atakwibagirwa cyane iyo byabaye utaramenya ubwenge, ugasanga ni ikigare nka kimwe cy'isiramurwa hambere, ejo wakuru ukibaza uti: "Nka buriya ubundi nazize iki?" Uti: "Ni nk'iki cyandigase ku bwonko, nkafata iminsi yanjye y'ubuto yose nkaterera inyoni, eh?" Jye ntabwo mbibasha kubyibagirwa. Buri événement yose ibaye iramunyibutsa mu mabumu na za concert de danse, dutambuka bati: "Ngaba bakundana by'ukuri barahise." Ubwo tugafunga inguni, ukuboko muri porte, chéri, tuvuga iki se shaho, ko igishimisha umutima ari gito? Urukundo ruba ingutu iyo rutangiye kurangamira inyungu, aho utanga ikibizo kakwa n'amazi yo kugisomeza. Ha, iyo ni amour scolaire. Chapitre ya mbere itangira ndaye amajoro ku gatara kuri doro nibese, abandi bagiye kuryama, naho ngeweho ndaho nandika agapapuro, ndamurahira urukundo atazabona ahandi, ku masezerano menshi yo kuzamutetesha, nkamurinda amarira n'inzara ya chômage. Gusa ntumbaze rwose ngo bizaca hehe, niba bizaca mu iguma cyangwa tuzarya minerval, nanjye sinzi. Iyo ni amour scolaire. Chapitre ya kabiri itangira twese dusangira ijambo, buri wese mu bari aho mbaza agasubiza yego cyangwa se oya. Mpera ku bari banyicaye imbere. Ntese barahara bakundanye muri scolaire, nyuma birarenga baza kubana? Barahara bazirikanye amasezerano bahanye, nyuma bahindura ibigo bagakomeza umubano? Koko barahara babyaje umusaruro y'amacenga ya buri yo kugurukana préfet? Barahara babuze igice cyabo cy'umutima nkanjye kubwo kugishora mu rukundo imburagihe? Ese bamwe twafanaga baje kubana, bamwe bambaraga ibisa baje kuramba, cyangwa nabo byarangiriye mu mafete na za kakawete nihitiraga? Ese bo bandi utajyaga dutereta tukiga, duhurira n'inyasito gusa mu ishuri no ku murongo wa subuha, abandi tunywa inyuguti, nta mwanya wo guterera inyoni dufite, twaje kugira hanze ubundi tuba abagabo? Ko tukiga baduhimbaga ba mashyimbo mu kuyobya indege, tukitwa inzobere, tuti nta mutahira ubundi utana no kuvuga inka, ntiwabona umwanya wo kuzirika ngo ugende mu izo nshyushyu. Koko se nibyo, cyangwa iyi ni amour scolaire? Icyo kintu muri uwo mwana wanjye. Chapitre ya gatatu iraba umwanya w'ibibazo bibarizwa muri rusange, buri umwe agasubiza ukwe. Nkawe nkubaze, ere nkubaze, bari guteretete, eh? Ha. Wari gutereta utubundi ukunda agakoma ku isaha y'ubu yajyaga kugira uhagaze muri oruje, ukuboko kumwe gucigatiye imbani, ukundi kuri simbinda, wagira Imana izo mpongane ziza, ubwo amatora akaba ahuye n'umuseseri, nuko uwo munsi ukagahenge kumwe usuka uvuze ikondera uko ukuyeho imbeho ugahamiriza. Nkubaze, wari gutereta, bro? Ha? Wari gutereta utubundi urinjaba, uvuga ko nta mwanya wabona wo kurara ucafuza, kwambaraga ishati icyumweru kigatoboka ku gasiro gakawe, ko n'ubundi ntaho uri bujye n'inyusi yawe iganira amakuru y'ibihuha? Abantu nkawe se tubarondore, tubarondore inde? Ha? Nihitiraga. Wari gutereta ute? Wari gutereta utubundi uri umunyaziya, mu gihe abandi bitegura izo weekend, wowe urabaga uri aho ugaragura ubwato, witegura iryo joro nanone kongera kwambuka ikiyaga. Wari gutereta? Wewe wari gutereta ute? Wari gutereta utubundi wirirwa mu rubuga rw'imikino inyuma y'amatuwarete, mu gihe abandi babaga bafata uturimbo tw'urukundo mu mutwe, ko wabaga uri aho wirirwe muri beti, ubundi uri aho uburana ngo twaguze kanaka, uti: "None nitutagitwara nzahita nirukana." Wari gutereta ute? Wari gutereta ute? Wowe se ki? Wari gutereta ute kandi wari gakayi, wirirwa ucungana ku jisho na ntuza ngo atagucaho, amarushanwa muhoramo ari uko mufite note, ngo ate ejo badakota bakabakata amanota? Ese ubu muracyazifite ra? Ha? Enjoy. Wari gute uwo nawe? Wowe se wari gutereta ute? Wari gutereta ute warakundaga kunyunyuza icyitwa igitotsi cyarakurongoye udakowe, ubundi ukabyuka ujya gutera ritani, bagufata ukamara icyumweru cyose wica ingwe? Uwo mwene Mana wari bwemere ubundi kwishyiraho uwo musaraba ninde? Wumva wari bumukure hera? Ha? Amour scolaire. Chapitre ya kane nungutse akantu, ariko si ko numva abahungu nsa n'abakaniye cyane, ubundi abakobwa bo n'ishyashyara. Ha, tubarondore, arahera ubundi tubabaze. Ubundi ko nshimiye, wari guteretwa ute? Wari guteretwa ute wigira umunyamasengesho, usenga buri munsi nk'aho aricyo cyakuzanye, nugerageje kwegera utumwereze cyo aravuga ngo nta n'ubu se aracyavuga ngo ra? Ha! Ese ubundi mbabazi, ba bantu basengaga twiga turangije baje kuba iki? Twadukundi twarajebura twabonye, nyuma twaje kujya he? Kubu dusigaye duhura nkabona nabo haje gushya basireye ku mbuga, abandi banywemerera, cyangwa bigaga Imana nayo baminurije rimwe nyamanza nihitiraga. Ubundi bari guteretwa ute? Ariko mbabazi, ese ko twiga hari abo nabonaga bitwa ngo abagafashe mu kigo, rimwe nkanagira ngo ube ikigo kibishyura minerval, couple kuri bo barigize nk'imiryango izwi na leta, ngaho ngo ntibavugwa, bamwe ni abayobozi mu kigo, abandi ngo ntibambara uniforme, basohokera ikigo mu mikino, abana bose mu kigo ngo barabasariye, no hanze se niko birira? Cyangwa iyo turangije ishuri ubundi nibwo tuba turitangiye twese, ubu intero n'imwe, nidukunda Rayon? Njye nkunda Rayon. Nyamara mwariseriye, ariko hari abandi ahambaza. Ese ko nabonaga tungana mwatuvuyemo ndute? Ni gute utinyuka gushinga urugo ubizi neza ko tungana, maze nta soni ukajya ukampamagara ngo nyonyo? Ubwo rero urashaka kunteranya no mu rugo ngo bagire ngo ndakuze umwana w'ejo mu gitondo. Ubimenye ko tutaziranye. Umunsi twahuye uhetse uruhinja, uramenya utazandamutsa, hato ntazabwira umukecuru nimufashe dore arasaba. Ntawe muzi mada, ndacyakeneye kubaho. Fini yabyaye finiti ryari scolaire, ugira uti ha. Maze dusoza iri somo, muze dukore reviziyo nkurikije igitabo cy'amategeko agenga ababeshyanya. Iya muri scolaire umenye ari igihuha gusa. Mbabazwa n'ukuntu gusiza mu gihe cyiza cyo gukunda, hamwe uba utaramenya icyitwa kubeshya mu byiyumviro by'ukuri ari nta mibare yindi, ugakomeza ukizirika ku marangamutima ataramo w'ukuri akazajya kuza waramaze gukayuka, utakifite mu mutima amagambo yarwo, usigaye yumva akagusetsa. Wabona abo rurimo utawubukera, iyo mirengwe namwe izabashiramo. Amuru scolaire, iya muri scolaire ni umwe mu mihindo nabonye itaramba. Jya uhira n'imbarwa ugira ngo ndabeshya. Bwiza yakundaga Mugema, umubyeyi yakunda nibyo byiza. Urwo Samu yakundaga agira imbabazi ntirwaruta urwo Mutabazi yakundaga Karangwa. Naho urwo nakunze Umutoni uyu munsi ampaye bimenya nashisha numva none bari he? Question mark. Mwana wa mama, ushaka wakwirinda inyuguti bigishoboka, ibindi ni amateori. Kure nabonye rugera no kwicarana muri filime, uwo mwanya ukajya muyuta byakora agashya, umwana akagwabiza umutashye, ubwo ukajya kuryama usimbuka nk'isake utenesha umuzungu mwirabura mubi n'ukapfa n'ubundi. Murakishyuka mwishime, mugabeze amacumu y'abanzi, ingoma zihawe imirishyo, kuko u Rwanda ruzira umwari.